Yesu nashimwe bene data nongeye nanone kubaha ikaze muri gahunda yo gusoma Bibiliya. Nizere ko aho muri mumerewe neza. Tugiye gukomeza n'igitabo cy'abacamanza tugeze ku gice cya 19. Aravuga ngo ibyabaye ku Mulewi n'umugore we. Muri iyo minsi nta mwami Abisirayeli bari bafite. Nuko hariho Umulewi wasuhukiye mu gihugu cyo hirya y'imisozi miremire ya Efurayimu, ashaka umugore i Betelehemu y'i Buyuda. Bukeye umugore we aramuhararuka akajya asambana, arahukana ajya kwa se i Betelehemu y'i Buyuda, amarayo amezi 4. Bukeye umugabo we arahaguruka aramukurikira ari kumwe n'umugaragu we n'indogobe 2, amubwira ineza kugira ngo amucyure. Nuko umugore amujyana mu nzu ya se. Sebukwe amubonye amusanganira yishimye. Nuko sebukwe se w'umukobwa aramusibya, amarana nawe iminsi 3. Bararya baranywa bararayo. Ariko ku munsi wa 4 bazinduka mu gitondo kare, nuko uwo mugabo arahaguruka ngo agende. Se w'umukobwa abwira umukwe we ati, enda agatsima usegure umutima mubone kugenda. Nuko baricara baranywa barasangira. Se w'umukobwa abwira umukwe we ati, ndakwinginze rara hano iri joro unezerwe. Uwo mugabo arahaguruka ngo agende, ariko sebukwe aramwinginga ngo yongere kurara. Ku munsi wa 3 azinduka mu gitondo kare ngo agende. Se w'umukobwa aravuga ati, ndakwinginze tuza twiriranwe tugeze ko bwira. Nuko barasangira. Umunsi ukuze uwo mugabo ahagurukana n'umugore we n'umugaragu we ngo bagende. Sebukwe se w'umukobwa aramubwira ati, dore burije, ndabingize murare hano ijoro riraguye. Rara hano unezerwe, maze mu gitondo cya kare uzatahe. Ariko uwo mugabo ntiyemera kurara, arahaguruka arigaba agera ahateganye n'i Yebusi ariyo Yerusalemu. Yari afite indogobe 2 ziriho amatandiko, umugore we nawe bari kumwe. Bagera i Yebusi umunsi ukuze, nuko umugaragu abwira shebuja ati, ndakwinginze ngwino dukebereze aha, tujye gucumbika muri uyu mudugudu w'Abayebusi. Ariko shebuja aramubwira ati, ntituri bukebereze mu mudugudu w'abanyamahanga utari uw'Abisiraheli, ahubwo twambuke dufate i Gibeya. Maze abwira umugaragu we ati, ngwino twegere umudugudu umwe muri iyo, turare i Gibeya cyangwa i Rama. Nuko barakomeza baragenda, izuba ribarengeraho, bageze bugufi bw'i Gibeya y'Ababenyamini. Bakebereza aho, bajya gucumbika i Gibeya. Agezeho yicara mu nzira y'igihogore cy'umudugudu, kuko ari ntawemeye kubacumbikira. Nuko muri uwo mugoroba haza umusaza uvuye mu murima aho yakoraga. Yari umunyagihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu wasukiye i Gibeya. Ariko bene uwo mudugudu bari Ababenyamini. Yubura amaso ye abona umugenzi mu nzira y'igihogere cy'umudugudu. Uwo musaza aramubaza ati, urava ukajya he? Aramusubiza ati, turava i Betelehemu y'i Buyuda tukajya mu gihugu cyo hirya y'imisozi miremire ya Efurayimu. Niyo naturutse njya i Betelehemu y'i Buyuda, none ndajya mu nzu y'Uwiteka, kandi nta muntu wanyakiriye ngo anjyaniwe. Ariko dufite inganagano n'ibyo kurya by'indogobe zacu, kandi hari umutsima na byino byo kumpazanya n'umuja wawe n'umuhungu uri hamwe n'abagaragu bawe, ntacyo dukenye. Uwo musaza aravuga ati, shitse umutima mu nda, kandi ibyo ukenye byose aba ari bye bibazwa, ariko mwe kurara mu nzira. Nuko abashyira mu rugo rwe, agaburira indogobe z'uwo mugabo, boga ibirenge maze bararya baranywa. Nuko bakinezerewe, haza abanyamudugudu w'ibigoryi, bagota inzu impande zose. Bakomanga ku rugi, bavugana n'uwo musaza nyir'urugo bati, sohora uwo mugabo winjiye mu wawe kugira ngo tumumenye. Uwo mugabo nyir'urugo arasohoka arababwira ati, reka bene data ndabingize, mwe gukora icyaha gisa gityo. Ubwo uyu mugabo yinjiye mu nzu yanjye, mwe kugira ubupfu bungana buryo. Dore nguyu umukobwa wanjye w'inkumi n'umugore w'uyu mugabo, abo ni wansora namwe mubonone, mubagire uko mushaka. Ariko uyu mugabo mwe kumugirira iby'isoni nke bene ibyo. Ariko abo bagabo banga kumwumvira. Nuko mushitsi afata umugore we aramubazanira, baramumenya, baramwonona bakesha ijoro. Umuseke utambitse baramurekura. Nuko mu museke uwo mugore aragaruka agwa ku muryango w'inzu y'uwo musaza, aho shebuja yari acumbitse burinda bucya. Nuko shebuja abyuka mu gitondo akingura urugi rw'inzu, arasohoka ngo agende.
nuko asanga uwo mugore acuze umurambo ku muryango, intoki ze ziri mu irebe ry'umuryango. Aramubwira ati, haguruka tugende. Ariko ntiyakoma. Aherako aramuterura amushyira ku ndogobe, nuko uwo mugabo aherako arataha. Ageze iwe ashyira intumbi y'umugore we mu nzu, yenda icyuma amucagagura ingingo zose mu ibice 12, abyohereza mu bihugu bya Isirayeli byose. Nuko ababibonye bose baravuga bati, ibintu bimeze bitya ntabwo byigeze gukorwa cyangwa kuboneka uhereye umunsi Abisirayeli baviriye muri Egiputa kugeza ubu. Nuko nimubitekereze, mubigire inama, mubivuge. Igice cya 20. Abisirayeli bitura Ababenyamini inabi bakoze. Maze Abisirayeli bose bava mu midugudu yabo barema iteraniro. Nuko iteraniro ryabo riteranira icyarimwe i Misipa imbere y'Uwiteka, bavuye mu gihugu cyose uhereye i Dani ukageza i Berisheba, hamwe nabo mu gihugu cy'i Galeyadi. Maze abatware b'abantu bose b'imiryango y'Abisirayeli yose biyerekanira mu iteraniro ry'ubwoko bw'Imana, abagabo 4,000 bigenza bitwaje inkota. Kandi Ababenyamini bari bumvise ko Abisirayeli bazamutse bagiye i Misipa. Nuko Abisirayeli barabaza bati, tubwire uko icyaha cyakozwe. Umulewi umugabo w'uwo mugore bishe arabasubiza ati, nari ngeze i Gibeya y'Ababenyamini cumbi kandi kumwe n'umugore wanjye. Maze nijoro ab'i Gibeya barantera, bagota inzu narimo bashakaga kunyica ubwanjye. Kandi umugore wanjye baramwonona arapfa. Ndamuzana mucagaguramo ibice, mperako mbyohereza mu gihugu cyose cya gakondo y'Abisiraheli, kuko bakoze icyaha cy'ubusambanyi kandi kizira muri Isiraheli. Mwa Bisiraheli mwese mwe, nimwuzuze inama muvuge icyo muzakora. Abantu bose barako bahagurukira icyarimwe aravuga bati, nta muntu n'umwe muri twe uzinjira mu ihema rye cyangwa uzataha mu rugo rwe, ahubwo tuzagirira ab'i Gibeya tuhatere uko ubufindo butweretse. Kandi tuzatoranya abagabo 10 mu bantu 100 tubakuye mu miryango yose y'Abisiraheli, kandi dutore 100 mu bantu 1000 n'igihumbi mu bantu inzovu bo kwikorera amahamba y'ingabo, kugira ngo nibagera i Gibeya y'Ababenyamini babiture inabi y'urupfu bakoze muri Isirayeli bose. Nuko Abisirayeli bose bateranira kurwanya uwo mudugudu bahuje umutima, baba nk'umuntu umwe. Maze imiryango y'Abisirayeli ituma abantu mu muryango w'Ababenyamini hose, barabaza bati, icyo cyaha cyabonetse muri mwe ni iki? Noneho nimuduhe abo bagabo b'ibigoryi bari i Gibeya, tubice dukure icyaha muri Isirayeli. Ariko Ababenyamini banga kumvira Abisirayeli bene wabo. Nuko Ababenyamini bavuye mu midugudu yabo biteraniriza i Gibeya ngo bajye kurwana n'Abisirayeli. Maze uwo munsi babara Ababenyamini bavuye mu midugudu yabo, abagabo bitwaje inkota inzovu 2 n'ibihumbi 600, udashyizeho abaturage b'i Gibeya abagabo 700 batoranijwe. Kandi muri abo bantu bose harimo abagabo batoranijwe 700 batwarira imoso. Umuntu wese muri bo yashoboraga kurekura umuhumetso, ntabe yahusha n'agasatsi atagahamisha. Abisirayeli babazwe bari abagabo bitwaje inkota inzovu 4, Ababenyamini batarimo, abo bose bari ingabo. Nuko Abisirayeli barahaguruka bajya i Beteli, bagisha Imana inama, barabaza bati, ninde uzatubanziriza kurwana n'Ababenyamini? Uwiteka arabasubiza ati, Abayuda nibo bazabanzayo. Maze Abisirayeli bibatura mu gitondo bagandika hafi y'i Gibeya. Nuko Abisirayeli batera Ababenyamini, birema ingamba i Gibeya ngo babarwanye. Maze uwo munsi Ababenyamini bava i Gibeya batikiza Abisirayeli, basiga imirambo inzovu 2 n'ibihumbi 2. Ariko abantu ba Isirayeli bisubiramo, bongera kwirema ingabo aho bari baziremeye ubwa mbere. Abisirayeli barazamuka baririra imbere y'Uwiteka kugeza nimugoroba, babaza Uwiteka bati, twongere kurwana n'Ababenyamini bene wacu? Uwiteka arabasubiza ati, nimwongere mubatere. Maze ku munsi wa kabiri Abisirayeli bongera kwegera Ababenyamini. Nuko uwo munsi Ababenyamini barabatera, bongera koreza abantu, basiga imirambo inzovu 1 n'ibihumbi 8. Abo bose bari ingabo zitwaje inkota. Nuko ingabo z'Abisirayeli zose n'abantu bose barazamuka bajya i Beteli, bicara imbere y'Uwiteka barira, biyiriza ubusa uwo munsi bageza nimugoroba. Kandi batambira imbere y'Uwiteka ibitambo byotswa n'ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro. Maze Abisirayeli bagishira Uwiteka inama,
kandi muri iyo minsi isanduku y'isezerano ry'Uwiteka yari ihari, na Finehasi mwene Eleyazari mwene Aroni niwe wahagararaga imbere yayo. Maze Abisirayeli babaza Uwiteka baravuga bati, twongere kujya kurwana n'Ababenyamini bene wacu kandi, cyangwa se turekeraho? Uwiteka aravuga ati, mubatere kuko ejo nzababagabiza mukabanesha. Nuko Abisirayeli bashyira abantu mu bico impande zose z'i Gibeya. Nuko ku munsi wa gatatu Abisirayeli batera Ababenyamini, birema ingamba i Gibeya nk'ubwa mbere. Ababenyamini babonye Abisirayeli barabasanganira, barabashukashuka ngo bave ku mudugudu, batangira gutsinda abantu babica nk'ubwa mbere. Babicira mu mirima no mu nzira y'igihogere ijya i Betelehemu no mu nzira y'i Gibeya. Mu Bisirayeli hapfa abantu nka 30. Ababenyamini baravuga bati, turabanesheje nk'ubwa mbere. Umurongo wa 33 gice cya makumyabiri ngo Ababenyamini bicwa cyane. Ariko Abisirayeli baravuga bati, twiruke tubashukashuke bave ku mudugudu bajya mu nzira z'ibihogere. Nuko Abisirayeli bose bava aho bari birema ingamba i Baritamari. Ariko Abisirayeli bari mu bico babyukaho bari i Maregeba. Nuko hazabana inzovu imwe batoranyijwe mu Bisirayeli bose, batera i Gibeya, baravungangurana cyane. Ariko Ababenyamini bari batazi ko ibyago bibari bugufi. Uwiteka atsinda Ababenyamini imbere y'Abisirayeli, maze uwo munsi Abisirayeli boreza Ababenyamini inzovu 2 n'ibihumbi 500, kandi abo bose bari ingabo zitwaje inkota. Nuko Ababenyamini bakeka ko Abisirayeli baneshejwe, kuko Abisirayeli bashukashukaga Ababenyamini basubira inyuma, kuko bari biringiye abo bari bashyize mu bico bugufi bw'i Gibeya. Nuko abaciye igico bahuta gusakiza i Gibeya, bajya imbere barimbuza umudugudu wose inkota. Abisirayeli bose bari basezeranye ikimenyetso n'abaciye igico yuko bazacana ikome, umwotsi ugatumbagira mu mudugudu nk'igico. Nuko Abisirayeli biyegura mu ntambara, maze Ababenyamini batangira kubakubita inkota, bica mu Bisirayeli abantu nka 30, kuko bibwiraga ko babanesheje nko muri ya ntambara ya mbere. Ariko umwotsi utangiye gutumbagira mu mudugudu nk'igicu, Ababenyamini barakebuka, babona umudugudu wose ugurumana, umwotsi utumbagira mu kirere. Nuko Abisirayeli barabahindukirana, Ababenyamini barumirwa, kuko babonye ibyago bibagezeho. Nuko baha Abisirayeli ibitugu, barombereza inzira yose ijya mu butayu, ariko ingabo zibarya isataburenge, kandi zivuye mu mudugudu ziboreka hagati muri iyo nzira. Maze bagota Ababenyamini, barabirukana, babaribatira aho bashakaga kuruhukira, bageza ahateganye n'i Gibeya iburasirazuba. Hapfa Ababenyamini inzovu 1 n'ibihumbi 8. Abo bose bari abantu b'intwari. Muri ba bandi bahaye Abisirayeli ibitugu, bagahungira mu nzira ijya mu butayu kugira ngo bagere ku gitare cy'i Rimoni. Babicamo abantu 5,000, babatsotsobera mu nzira z'ibihogere. Bakomeza kubarya isataburenge, babageza i Gidomu, bicirayo abandi 2,000. Nuko abapfuye uwo munsi bose mu Babenyamini bari abantu bitwaje inkota inzovu 2 n'ibihumbi 5. Abo bose bari intwari. Mu bari bahungiye mu butayu abantu 600 bagera ku gitare cya Rimoni, bamarayo amezi 4. Abisirayeli bahindurana mu Babenyamini, bicisha inkota mu mudugudu wose n'amatungo, batsemba n'ibintu byabo, kandi imidugudu basangaga barayitwika yose. Igice cya 21 havuga ngo Abisirayeli babonera Ababenyamini abagore. Kandi Abisirayeli bararahiriye ko i Misipa bati, nta muntu n'umwe muri twe uzashyingira Umubenyamini umukobwa we. Nuko abantu bose basubira i Beteli, bicara imbere y'Imana, bageza nimugoroba barira, batera hejuru cyane, barabaza bati, Uwiteka Mana y'Abisirayeli, niki gituma tubura umuryango umwe mu Bisirayeli? Nuko bukeye bwaho bazinduka kare, bahubaka igicaniro, batamba ibitambo byotswa n'ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro. Abisirayeli barabaza bati, mu miryango yose y'Abisirayeli utaje mu iteraniro ry'Uwiteka ninde? Kuko bari barahiye indahiro ikomeye ku muntu wese utazaza gusenga Uwiteka i Misipa bati, ni ukuri azicwa. Nuko Abisirayeli baricuza kubw'Ababenyamini bene wabo, baravuga bati, uyu munsi hariho umuryango uciwe muri Isirayeli, tubigenze dute ngo dushakire abacitse ku icumu abagore?
kandi ko twarahiye imbere y'Uwiteka ko tutazabashyingira abakobwa bacu. Nuko barabaza bati, mu miryango y'Abisiraheli utazamutse gusenga Uwiteka i Misipa ni uwuhe? Babona ko nta muntu wavuye i Yabeshi Galeyadi ngo aze mu ngando aho bateraniye, kuko ubwo abantu bari bamaze kubarwa ntawo mu baturage b'i Yabeshi y'i Galeyadi wari uhari. Nuko iteraniro ritumarayo abantu inzovu 1,200 barusha abandi kuba intwari, barabategeka bati, nimugende mwicisha inkota abaturage b'i Yabeshi Galeyadi, mubicane n'abagore n'abana babo. Uko aba ariko muzabigenza rwose, umugabo wese n'umugore wese waryamanye n'umugabo muzabarimbure. Uko aba ariko muzabigenza rwose, umugabo wese n'umugore wese waryamanye n'umugabo muzabarimbure. Nuko muri abo baturage b'i Yabeshi Galeyadi babonayo abakobwa b'inkumi 400 batararyamana n'abagabo, babazana mu ngando z'i Shilo mu gihugu cy'i Kanani. Nuko iteraniro ryose rituma ku Babenyamini bari ku gitare cy'i Rimoni babaha ihumure. Ubwo ngubwo Ababenyamini baragaruka, Abisirayeli babashyingira abo bakobwa bakijije mu bagore b'i Yabeshi Galeyadi, ariko ntibabakwira. Nuko abantu baricuza ku bw'Ababenyamini, kuko Uwiteka yari yaciye icyuho mu miryango y'Abisiraheli. Nuko abakuru b'iteraniro barabaza bati, tuzabigenza dute ngo dushakire abasigaye ko abagore barimbutse mu Babenyamini? Baravuga bati, akwiriye kubaho gakondo y'Ababenyamini bacitse icumu, kugira ngo hatagira umuryango uzimanganwa mu Bisiraheli. Ariko ntitubasha kubashyingira abakobwa bacu, kuko twarahiye tuti, havumwe uzashyingira Umubenyamini. Maze baravuga bati, uko umwaka utashye, hari umunsi mukuru w'Uwiteka i Shilo iri kasikazi y'i Beteli, mu ruhande rw'iburasirazuba rw'inzira iva i Beteli ikajya i Shekemu, ikusi y'i Rebona. Nuko bategeka Ababenyamini barababwira bati, nimugende mubikirire mu mizabibu, nuko nimubona abakobwa b'i Shilo basohotse kujya kubyina mu birori byabo, muzahereko muve mu mizabibu, umuntu wese afata umukobwa mu b'i Shilo abe umugore we, muhereko musubire muri gakondo ya Benyamini. Nuko base cyangwa bene wabo nibaza kuturegera, tuzababwira tuti, mubaduhera ubuntu, kuko umuntu wese tutamuboneye umugore muri ya ntambara, ubwo mutababahaye ntimuriho urubanza. Nuko Ababenyamini babigenza uko bohejwe, binyagira abageni mu babyinnyi, nk'uko umubare wabo wari uri, barabajyana. Baragenda basubira muri gakondo yabo, bongera kubaka imidugudu bayibamo. Nuko Abisiraheli baherako bavayo, umuntu wese ajya mu muryango we wabo no mu nzu ye, bose bavayo basubira muri gakondo zabo. Ariko icyo gihe Abisiraheli nta mwami bari bafite, kandi umuntu wese yitegekaga uko ashatse. Igitabo cy'Abacamanza turakirangije, tugiye gutangira igitabo cya Rusi. Igice cya mbere avuga ngo Elimeleki na Naomi basuhukira i Mowabu. Mu minsi y'abacamanza inzara yateye mu gihugu, nuko umugabo wa Betelehemu y'i Buyuda asuhukira mu gihugu cy'i Mowabu, we n'umugore we n'abahungu be bombi. Uwo mugabo yitwaga Elimeleki, umugore yitwaga Naomi, n'abahungu be bombi, umwe yitwaga Mahaloni, undi yitwaga Kiliyoni. Bari Abanyefurata y'i Betelehemu y'i Buyuda. Bagera mu gihugu cy'i Mowabu baturayo. Elimeleki umugabo wa Naomi arapfa, asigarana abahungu be bombi. Barongora Abamowabukazi, umwe yitwaga Orupa, undi yitwaga Rusi. Bamarayo imyaka nk'icumi, maze Mahaloni na Kiliyoni bombi barapfa. Uwo mugore yapfushije umugabo we n'abana be bombi. Umurongo wa 6 gice cya mbere haraga ngo Rusi yanga gusiga nyirabukwe. Bukeye ahagurukana n'abakazana be kugira ngo ave mu gihugu cy'i Mowabu asubire iwabo, kuko yari yumviye mu gihugu cy'i Mowabu yuko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe akabaha ibyo kurya. Ava aho yari ari hamwe n'abakazana be bombi, aboneza inzira isubira mu gihugu cya Yuda. Naomi abwira abakazana be ati, nimugende musubire mu mazu ya ba nyoko, Uwiteka abagirire neza nk'uko mwayigiriye banyakwigendera nanjye. Uwiteka abahe mwembi kubona uburuhukiro mu mazu y'abagabo banyu. Arabasoma, batera hejuru bararira. Baramusubiza bati, oya, ahubwo tuzasubirana nawe mu bwoko bwanyu.
Nawomi arababwira ati bakobwa banjye nimusubireyo, niki kibashakisha kujyana nanjye? Hari abandi bana mfite mu nda ngo bazaba abagabo banyu? Bakobwa banjye nimwigendere musubireyo kuko ndenze urucyuriro. Navuga nti ndabyiringiye, ndetse naho nabona umugabo iri joro nkazabyara abahungu. Ibyo byatuma mubarindira kugeza aho bazakurira? Ibyo byatuma mudashaka abagabo? Bye kuba bityo bakobwa banjye, kuko mbababarira cyane. Erega Uwiteka abanguriye ukuboko kundwanya. Barugera batera hejuru bararira. Orupa asoma nyirabukwe, Rusi we amubaho akaramata. Nawomi aravuga ati dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku mana ye, nawe usubireyo ukurikire mukamugabo wanyu. Rusi aramusubiza ati winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariyo nzajya, kandi aho uzarara ariyo nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, imana yawe niyo izaba imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahampambe. Nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Abonye yuko Amara amaje kujyana nawe arorera kubimubwira. Nuko bombi barajyana bagera i Betelehemu. Bagezeyo abo mu mudugudu bose bahagarikwa imitima nabo. Abagore barabazanya bati uyu ni Nawomi se? Arabasubiza ati ntimukanyite Nawomi, ahubwo mujye munyita Mara, kuko Uwiteka yangiriye ibisharira cyane. Navuye ino nuzuye, Uwiteka angaruye iwacu nareyereye. Munyitira iki Nawomi, ubwo Uwiteka yanshinje ishobora byose yambabaje? Nuko Nawomi agarukana na Rusi umumowabukazi, umukazana we, baturutse mu gihugu cy'Imowabu, bagera i Betelehemu batangiye gusarura sayiri. Igice cya kabiri. Rusi ahumba mu mirima ya Bowazi amuhigirira neza. Nuko Nawomi yari afite mwene wabo w'umugabo we, umuntu ukomeye w'umutunzi wo mu muryango wa Elimeleki witwaga Bowazi. Rusi umumowabukazi abwira Nawomi ati reka njye mu mirima mpumba imyaka, nkurikiye uwo ndi bugirireho umugisha. Aramusubiza ati genda mukobwa wanjye. Aragenda ahumba mu mirima akurikiye abasaruzi. Umurima yagezemo wari uwa Bowazi wo mu muryango wa Elimeleki, ariko yaratabizi. Bowazi ava i Betelehemu araza asuhuza abasaruzi ati Uwiteka abane namwe. Nabo baramusubiza bati Uwiteka aguhe umugisha. Maze Bowazi abaza umusaruzi ati uyu mukobwa ni uwande? Umusaruzi aramusubiza ati ni wa Mowabukazi wagarukanye na Nawomi avuye mu gihugu cy'Imowabu. Yambwiye ati ndakwinginze emera ko nkumva nkurikiye abasaruzi hagati y'imiganda. Nuko araza yahereye mu gitondo n'ubu keretse akanya gato yinjiye mu nzu. Maze Bowazi abwira Rusi ati urumva mukobwa wanjye, ntukajye ujya mu murima wundi kandi ntuve hano, ahubwo ujye uba bugufi bw'abaja banjye. Uhange amaso ku murima basaruramo ubakurikire. Ntiwumvise ko ntegetse abangu ko batazakwakura? Kandi uko ugize inyota ujye ujya ku bibindi unywe kuyo abahungu bavomye. Rusi yikubita hasi yubamye aramubaza ati niki gitumye nkugiriraho umugisha ko unyitayeho kandi ndi umunyamahanga? Bowazi aramusubiza ati bansobanuriye neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose, uhereye aho umugabo wawe yapfiriye, kandi yuko wasize so na nyoko n'igihugu wavukiyemo ukaza mu bwoko utaruzi. Uwiteka kwiture ibyo wakoze, ugororerwe ingororano itagabanyije n'Uwiteka Imana y'Abisiraheli wahungiye munsi y'amababa yayo. Aramubwira ati ntugirireho umugisha databuja, kuko umaze umubabaro ukabwira umuja wawe neza, nubwo ntahwanye n'umwe mu baja bawe. Igihe cyo kurya gisohoye, Bowazi aramubwira ati ngwino urye umutsima ukoze intore yawe muri vino isharira. Yicarana n'abasaruzi, bamuha impeke zikaranze arazirya arahaga arasigaza. Ahagurutse guhumba, Bowazi ategeka abahungu be ati ahumbe no hagati y'imiba ntimumucyahe, kandi mumusohorere zimwe mu miganda muzisige azihumbe ntimumuhane. Nuko ahumba muri uwo murima ageza nimugoroba, ahura izo yahumbye ziba inshuro imwe n'umucagate bya sayiri. Arazikorera ajya mu mudugudu. Nyirabukwe abona izo yahumbye, kandi akura mu gikondorero ibyo yashigaje arabimuha. Nyirabukwe aramubaza ati wahumbye mukwande uyu munsi?
wakoze he? Ahiriwe uwakwitayeho. Asobanurira nyirabukwe nyir'umurima yakorereyemo, aramubwira ati nyir'umurima nakozemo uyu munsi yitwa Bowazi. Nawomi abwira mukazana we ati uwo mugabo ahiriwe kuwiteka utarorereye kugirira neza abakiriho n'abanyakwigendera. Nawomi arongera aramubwira ati uwo mugabo ni mwene wacu wa bugufi, umwe mu bacunguzi bacu. Rusi umumowabukazi aramubwira ati ni koko yambwiye ati ujye ugumana n'abahungu banjye ugeze aho bazarangiriza umusaruro wanjye wose. Nawomi abwira Rusi umukazana we ati mukobwa wanjye, ni byiza kujyana n'abaja be be kugusanga mu murima wundi. Nuko akajya aguma bugufi bw'abaja ba Bowazi, akajya ahumba ageze aho barangirije gusarura sayiri n'ingano, kandi abana na nyirabukwe. Igice cya gatatu. Rusi ajya ku mbuga ya Bowazi amusaba kumuhungura. Nawomi nyirabukwe abwira Rusi ati mukobwa wanjye, sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza? Ntihariho Bowazi mwene wacu wabanaga n'abaja be? Dore iri joro aragosoreza sayiri ku mbuga bahuriraho. Nuko wiyuhagire wihezure, wambare umanuke ujye ku mbuga, ariko ntumumenyetseho atararangiza kurya no kunywa. Kandi naryama witegereze aho aryamye, umwegere worosore ibirenge bye uryame, hanyuma arakubwira icyo uri bukore. Aramusubiza ati ibyo mbwiye byose ndabikora. Aramanuka ajya ku mbuga abigenza uko nyirabukwe yamutegetse. Bowazi amaze kurya no kunywa, umutima we unezerewe, ajya kuryama iruhande rw'ikirundo cy'imyaka. Undi aza yomboka yorosora ibirenge bye araryama. Mu gicuku uwo mugabo arashyiguka, areguka abona umugore uryamye ku birenge bye. Aramubaza ati urinde? Aramusubiza ati ndi umuja wawe Rusi, worose umuja wawe umwambaro wawe, kuko uri umucunguzi wacu. Aramusubiza ati uhiriwe kuwiteka mukobwa wanjye, ineza werekanye none iruta iyo werekanye ubwa mbere, kuko utashatse abasore naho baba bakene cyangwa abatunzi. None mukobwa wanjye witinya, ndakugirira ibyo uvuze byose, kuko abanyarukiko bose b'ubwoko bwanjye bazi yuko uri umugore utunganye. Ni ukuri koko ndi umucunguzi wanyu, ariko hari undi undusha kuba umucunguzi wa bugufi. Rara hano iri joro, kandi mu gitondo nagukorera ibikwiriye umucunguzi, bizaba byiza azabigukorera. Ariko niyanga kubigukorera, ndahiye Uwiteka uhoraho yuko ubwanjye nzagukorera ibikwiriye umucunguzi. Ryama buke. Aryama ku birenge bye ageza mu rubungabungo, abyuka hataragera igihe umuntu abasha kwitegereza undi, kuko yagiraga ngo bye kumenyekana yuko uwo mugore yaje ku mbuga. Aramubwira ati zana umwenda witeye uwufate. Arawufata, amugereraho inshuro 6 za sayiri, arazimukorera, ajya mu mudugudu. Ageze aho nyirabukwe ari, aramubaza ati mbega ni wowe mukobwa wanjye? Rusi amubwira ibyo uwo mugabo yamugiriye byose, ati izi nshuro za sayiri uko ari 6 niwe wazimpaye, kuko yambwiye ati ntiwasubira kuri nyakobukwe ari ntacyo ufite. Nawomi aramubwira ati mukobwa wanjye, yicarire aho ugeze aho uri bumenyere amaherezo yabyo, kuko uwo mugabo atari buruhuke atararangiza ibyo. Igice cya 4. Wa mucunguzi wundi yanga guhungura Rusi. Bowazi ajya mu marembo y'umudugudu yicarayo. Wa mucunguzi yavuze anyuraho, aramuhamagara ati yewe mugabo, nyura hano wicara. Arahanyura aricara. Bowazi azana abantu 10 bo mu bakuru b'uwo mudugudu, arababwira ati nimwicara. Baricara. Abwira wa mucunguzi ati Nawomi yaragarutse, yavuye mu gihugu cy'i Mowabu, none arashaka kugura isambu yari ya mwene wacu Elimeleki. Nashakaga kubikubwira no kukubwira nti uyigurire imbere y'abicaye hano n'imbere y'abakuru b'ubwoko bwacu. Nushaka kwicungura uyicungure, nutabishaka mbwira mbimenye, kuko ari nta wundi wayicungura utari wowe, nanjye ugukurikiye. Aramusubiza ati ndayicungura. Maze Bowazi aramubwira ati nugura iyo sambu na Nawomi, ukwiriye no kwigurana na Rusi umumowabukazi wari mukanyakwigendera, gucikura nyakwigendera ngo izabe gakondo ye. Wa mucunguzi aramusubiza ati ubwanjye simbasha kwicungura kugira ngo ntangize ibyanjye biragwa. Yendera ubucunguzi bwanjye kuko ntabasha kwicungura.
Kera uyu niwo wari umuhango w'Abisiraheli wo gucungura no kugurana kugira ngo byose bikomezwe. Umuntu yakweturaga inkweto ye akayiha undi. Uko niko Abisiraheli batangaga umugabo w'ibyo. Uwo mucunguzi abwira Bowazi ati uyigurire. Akwetura inkweto. Bowazi abwira abakuru n'abantu bose ati mbatanze wabaga buri munsi yuko nguze ibyari ibya Elimeleki byose n'ibyari ibya Kiliyoni na Mahaloni mbiguze na Naomi, kandi na Rusi mu Mowabukazi wari muka Mahaloni ndamuguze ngo abe umugore wanjye, kugira ngo ncikure nyakwigendera uwo, ngo izabe gakondo ye, izina rya nyakwigendera rye kuzima muri bene wabo no mu marembo y'umudugudu wabo. Mbatanze w'abagabo uyu munsi. Nuko abantu bose bari mu marembo n'abakuru baramusubiza ati turi abagabo b'ibyo. Uwo mugore uje mu nzu yawe Uwiteka muhwanye na Rasheli na Leya, abashinze bombi inzu y'Abisiraheli, nawe ujye werekana gukomera kwawe muri Efurata, ubikirangirira i Betelehemu. Icyaduha urubyaro Uwiteka azaguha kuri iyo nkumi, ukazahwanya inzu yawe n'iya Peresi uwo Tamari yabyariye Yuda. Umurongo wa 13 igice cya 4. Bowazi ahungura Rusi abyara Obedi sekuru wa Dawidi. Nuko Bowazi acyura Rusi aba umugore we, aryamana nawe, Uwiteka amuha gusama inda, abyara umuhungu. Abagore babwira Naomi bati Uwiteka ahimbazwe, utakuretse udafite umucunguzi. Icyaduha akazaba ikirangirire mu Bisiraheli, kandi azasubiza intege mu bugingo bwawe, azagutunga mu bukecuru bwawe, kuko umukazana wa ugukunda akakugirira umumaro uruta uw'abahungu 7 ariwe umubyaye. Naomi ajyana uwo mwana amushyira mu gituza cye, aba umurezi we. Abagore b'abaturanyi be bamwita izina bati Naomi abyariwe umuhungu. Bamwita Obedi ariwe se wa Yesayi se wa Dawidi. Urundi rwa rubyaro rwa Peresi. Peresi yabyaye Hesironi. Hesironi yabyaye Ramu. Ramu yabyaye Aminadabu. Aminadabu yabyaye Nashoni. Nashoni yabyaye Salumoni. Salumoni yabyaye Bowazi. Bowazi yabyaye Obedi. Obedi yabyaye Yesayi. Yesayi yabyaye Dawidi. Igitabo cya Rusi turakirangije. Tuzakomeza ubutaha. Tuzatangirana n'igitabo cya mbere cya Samweli. Imana ikomeze kuba umugisha wo muri hose naho ubutaha.